Karibu. Imeze bite bwana? Karibu mwana, karibu karibu. Asante wa ariko bana. Ntabwo nari nzi ko uri umujya mu Babiloni kabisa. Ubona aho uba wiyicariye. Karibu karibu. Bimeze bite ariko mama? Karibu rukundo we. Bino ntabwo. Aho nawe uba wibereye mu rugo akazi uri kugakorera mu rugo nta kibazo. Niyo mpamvu ubona siporo nyine nagize. Kamwe kacyayi nawe ndimo nsomana agacyayi. Icyayi mba nari naragukumbuye byo. Nankumbuye. Mama mu rugo ikugeze ese? Sha urabona we byoroshye mwana. Byoroshye nakureye. Birakaze byo. Sawa sante. Shizamo agasukari se? Kaba karimo? Karimo karinganiye. Ariko numva ari gakeya neza. Ko ndagafite. Ari umenye ko isukari nziza. Maye numvire. Mani, washyizemo ibiki wa? Washyizemo ibiki? Abayemo akantu k'atangawizi. Ikiyiko kiryoshye wa? Harimo ka tangawizi. Harimo ka tangawizi wa. Iki kiraryoshye. Kano se kagufashe cyangwa kugira ngo arinde isukari ndibwongeremo. Birahagije. Turimo tugabanya isukari mu mubiri. Urampamagaye nyine kugira ngo turebe ko wampamagaye nyine kugira ngo turi muri siporo cyangwa tuvugane. Ariko rero nibagiwe aka projet mfite mwana ko nako gakeneye karangira. Mani ibyo nabyo biba bikenewe. No rero iriya projet yanjye nagombaga kurara menye ngo mbisoje nsigaje gusohora impapuro nyine nkahereza n'abo dusafatanya kurimo udufaranga dukeya. Impamvu wakoze uvuga rero kubera guma mu rugo uri kubona amafaranga. Kumva hari bimwe na bimwe bikorwa kuri mashini, si imirimo ikorwa kuri mashini kuko nawe wangu hari ikibazo. Nta kibazo. Mani ko twebwe twadodomiye wa turi kubumba amatafari. Muri kubumba amatafari? Kubumba amatafari ya rukarakara wala icyamamare. Icyamamare. Ariko nabyo ni byiza kubumba amatafari. Ahubwo baruzarangaye baribumbira. Ibyo ni se kamara. Wigishije ariko 20 buriya 20 ni ugukuramo gusa bakirwariza bakabitwikira. Niko kazi gihe muri minsi ya guma mu rugo yarimo nkora. Niko kazi nari ndimo gukora. Ariko nawe ufite ubwenge. Ubwenge ndakureye. Ese ubona byagutunze abikaze reka nkwereka cyane. Urabona warateye imbere bana. Hano ngaha ufite akamotora gato, agatanda gatoya. None ndabona amamotora barayagwijije. Urabona naguze moto ya kane. Ndashaka kureba ukuntu nazi mu cyaro cy'Agasaro. Icyumba binasaba. Urabona nk'iyo nta n'ikitayikora. Urabona ko kiri mu mashusho. Tambwira se kugiye kurongoroka utari warabiri. Abo bantu baranakuze. Ntabwo nkuze bwo kurongora mani. Ntabwo nkuze bwo kurongora kuko wenda ndacyari mu myaka 5. 5. Solange uzaba ni iki mufitera? Solange cyangwa ufite undi muri iyi minsi? Oya, Solange ni Solange turi mu rukundo. Ntacyo antwaye. Ntacyo Solange rwose. Birumvikana. Ese ukunda nde mwana? Muri iyi minsi? Muri iyi minsi ubu ngubu rwose ese mwana igihe uzasaza ni umuhanzi se? Uzi se? Ugire ngo wenda byaraguhiriye tera imbere. Ivete yaje kumusura mu rugo muri ka gaketo kanjye. Asanga matera hafi ya ntawe. Kubera yuko wenda sinavuga ko bari bagiye ko ubushobozi bwari bwabuze kugura indi. Ariko rero na propoje ko wenda dushobora kuba twashyingirwa cyangwa se tukabana. Ase nyine yajaga kunsura azana n'abandi basisita, si byarangiye bamunteranyije. Arakwanga, birangira kwanze se? Ngo nta kofi mfite mwana. Oh yes, so umukobwa ubundi si ubwo urukundo rwari ruhari? Sha, nagiye kumva numva ndamuhamagara, telefone zanjye akazikupa, nuko nkamwohereza SMS akambwira ko ari bize. Ubwo nyine binyereka ko atakinkeneye. Urumva nahise nanjye, ariko hari akaririmbo kamwe nigeze kumva, niba ari ak'umunyanigeriya, akaririmbo kajya kavuga ngo wenda ejo uyu munsi nta kintu mfite, ariko ejo hari igihe nzaba nagafashe. Wowe murakazi. Niyo Munyanigeria, uriya mutipe w'impanga bavuga ari babiri. Ariko si ngombwa ngo tumwamamaze, reka tumwihore. Okay. Gusa ibyo byose rukundo, ntekereza ko nawe ntabwo, nubwo bagura ibikoresho byo mu nzu byose bakasa naho bagusubije inyuma cyane, ariko ntekereza ko ibintu Mana, urabizi ko ubundi iyo ufite projet hari akadiri nari nakinnye kujya nkina filime. Nsigaye nkina filime gusa, nubwo nabanje akazi kabura, gukorera mwibumbira amatafari kagira ne ushaka kuvura kakuno hakuno, ariko nabonye wenda icyizere kirahari ko nshobora kubona akazi ko kujya nkina filime muri kampani yitwa Karima Films Limited. Ariko hari ahandi nakubonye, hari ahandi narebye kuri telefone ndi kuri touch, nuko nishyize kuri charge, nakubonye kuri za Futures. Aho ngaho ni ama interview. Okay, hari akantu gato twigeze gukina kagaragaramo intandaro y'ubuhemu. Nakubonye n'umutipe wundi bajya bakunda kwita amaferi, ubona bavuga ngo ahantu babona amakuru mashyashya, ahandi hantu wakora filime nziza. Aho ngaho rero batubwiye ngo turebe abantu bashobora kugira umunwa bakawurusha Junior na Rocky, kuko burya niba abantu batwika isi bakayitigita. Bariya bo baranimanukira. Tugaruke inyuma. Nuko nyine. Ibindi byo ari byo mu byabo cyangwa se byabo, Imana niyo ibikurikirana, tukabona uko ibintu bizamuka. Urashaka siporo, nubwo ubona hari icyo mfite nawe icyo ufite, ese siporo afite ibibazo, afite inzara. Njyewe rero mba mbona siporo, kubera siporo ari iz'abantu bamwe banini babyibushye, bafite ibyo mugabanya. Ese umwanya nagabanya iki? Wagira ngo wamize ishashi. Wamize ishashi kandi urarya. Uyu nawe se naryo gasi hari harimo ibirayi wabibonye. Nta kibazo, ejo naguze n'agakote hano, agakote nako nakaguze 500. Oya, nta kibazo mfite. N'amafaranga. Nta kibazo mfite. Nta kibazo mfite. Hasi nyine ni uko utabyibuha. Oya, ni uwo mubiri. Ukandagiye umusumari, ni nayo mpamvu usashaka. Zakandagiye umusumari se mwana byakomeye. Ariko buriya sida, reka tubivuge ngo ntabwo sida ushobora kubura kubuza gushaka, kuko hari umuntu ushobora gukunda ntakwange kubera ko urwaye sida. Mukaba mwabana mwajyamo yewe gushobora no kubana n'umwanduzi, kuko hari abantu bafite amaraso yo utamenya nuko ateye. Ariko nanjye nta sida yaryoshye, sinzi ko nakunda kurya ibyana cyane. Reka nkubwire rero Karima, akaga ko muri minsi aricyo kintu wenda dushobora no kuba twavuganaho, ndabona n'umunsi wijimye nanjye rero ukomeza usome na kacyaha suragisoma. Nabyoshye. Nacyo cyuzuye banashyizemo bahita kakuvura kabisa. Harimo tangawizi na mucyayicyayi. Na tangawizi na mucyayicyayi, hakaba harimo n'amajyana asa. Reka iby'iwacu biravura. tuvugaho muri iyi minsi, reka ntabyo tubivuga, nta kibazo. Noneho abo kuri Facebook usanga bamereye nk'aho abo ntazi, yaba i Burundi, abo muri hehe, abahehe bose ugasanga barimo gutema. Abona umuntu azashaka n'abagore bangana. Ariko igikenewe cyane uzi ko abakobwa nibo basigaye biteretera. Ariko nibyo iki kinyejana cyangwa izanisha usanga abakobwa nibo benshi cyane. Uvuga ngo mu bitaro ushobora usanga havutse abahungu 5, havutse abakobwa 40. Njye narumiwe rero. Kandi nanone buri gitsina gabo nicyo kigira ingorane cyane zo kuba cyapfa cyane. Ugasanga nguhaye can you please give me your number? Ukamubaza number for what? Urashaka iki? Utanamuzi. Can you please send your picture to me? Umwoherereze ifoto kabisa. Kandi ntabwo wasanga ari n'abatekamitwe n'abana. Kandi nta n'ubwo ubusanzwe umuzi uzi ko yakubonye. Usigaye ufite abana bawe. Ariko abana bato. Oya, ariko abo kuri Facebook buriya urukundo arahari. Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram, hariya hantu no kuri niba ari za Yoba niba ari biki, ntabwo ari ahantu wabona umukunzi. Kuko impamvu utahabona umukunzi, uko wamuterese umukuye kuri Facebook, akubonye ufite telefone cyane yibaza ko ufite abandi kuri Facebook. Akomana iyi metero yayiguze he? Lala Salama. Lala Salama. Magudura Dodoma. Ni cyangwa amafaranga. Ariko ukagura make ntabwo ari menshi. Ese 120 bari menshi. Kandi 120 iyi nayo gusa 90 y'u Rwanda fo. Iyi si uzayishyira he? Sinagomba guca ku cyangwa nzu y'icyumba na salo ifite n'abaka kumba gatakaza kaba. Akasese yawe uzahita ukama basi nanjye nkaryamaho abakobwa ntibakomeze gukomeza abana. Twabanye. Kuko uzaze tubane nawe. Uzaze tubane. Kuko n'ubundi mutipe twabanaga hano yabonye akazi kandi yabonye akazi gakomeye. Urumva kandi afite igihe cy'ukwezi hano. Kubana n'umuntu byarananiye ntabwo nabishobora. Ntabwo nabishobora. Urumva niba negura no kuzashaka mu myaka 5 gutegwa kujya muri iyo nzu kuko urumva hagira umukozi ntajya akazi kakanyuriye iki n'iki iki n'iki. Muri make urashaka kugira umukozi? Oya, tuzazana umukozi. Tuzana umukozi tujye tumufite tujye agira icyumba cye. Kuko niyo mpamvu najya muri iyo nzu kuko azafite birumvikana. Matera urumva rero nshobora kuyiha umukozi cyangwa se zamugurira gatoya. Ahubwo se Imana ndumva ibintu biri bya nyabyo, ndumva ntacyo byaba bitwaye pe. Ahubwo aho nabaga ndaje mbasabe kujya Imana. Waza twibana nyuma y'ukwezi, ukwezi kumwe umutima arabagiye urumva rero wazaza hanze ntabwo rwose urumva yajyaga amfasha rimwe na rimwe akaba yateka. Gusa iyi nzu wayikodesha kangahe? Kuko amafaranga waguze n'inzu byibura. Nzagura inzu nyine mbura nk'umwaka umwe mu rugo. Ndagura inzu mbone kugira nawe ibindi byo hano ko zakame kabisa. Uyu uzaza tubane, wowe uzaza tubane bane. Naho ubundi rero Rukundo siporo cyokoza hari abo mbona ifite akamaro, ukabona nk'umugore yarabyibushye pe, ubona nyine ukabona pe ukuntu nawe ubwe kuba abyibushye biramubangamiye. Uje kugwa nyuma ugiye kumva ubujojo no mu bujojo nababana igihe bavugaga igihe biratuma nta ubu n'imvura igiye ariko igiye kugwa ari nyinshi. None se ubwo urabyemera bema? Mana nzakubwira. kibazo, ariko nta kibazo nzakubwira pe. Nzakubwira, reka mbanze ngende ndebe mbitekereze, ariko nanjye nabyifuzaga kuko nta matera nkigira yo kuryamaho. Oya, nuza. Urumva ko ndayikeneye. Nuza, icyo tuzakora, urumva ni inzu y'ibyumba bibiri gusa. Twafatiye, wafata icyumba cyawe, nafata icyanjye, ntabirenze, kuko hari igihe ugenda nk'amahanga gutya nashatse ukabona icyana kikagusura nese. Nasinye bijyamo kabisa. Ntabwo umwana, ariko umubiri muzima ugomba gukura wa. Niyo mba numva ashaka kumva kuba njyenyine. Ariko kuba wenyine wowe wabikora cyane. Oya. Njye mba numva ko kuba turi abana ahubwo aricyo cyabindeye, kuba turarana nicyo cyabindeye. Ntacyo ubwo niba ushaka protection, the blood of Jesus is there, cyangwa uzasaba amaraso ya Kristo ajya kuwundi. Mama ari karibu, ndabona agacyayi kari karyoshye n'imvura, kandi ndabona ikomeje, kangereho mu hakiri kare kugira ngo nanjye ngire utwo nitera amazi, ubundi nge nsubire muri etide. Ubwo ntacyo noneho, ariko ubundi bajya urakiga. Nakubwiye ko hari ahantu ndi kubona kabisa, urumva ibyo baduhaye tuba tugomba kubyigaho ku bijyanye no gukina filime no kurepeta. Ni repetition. Ibintu by'amafilime agira amafaranga. Ubu nawe mu minsi iri imbere uzajya usanga ibyo bita ngo niba ari sub subscribe na views of course na like na commentaire. Asante zandi kagano gacyayi, reka ngere mu rugo, ndabona imvura itansanga mu nzira, ndumva ari ubujojoba, ariko tuzasubira mani, ntacyo tuzavugana, uzambwire igihe uzimukira. Tuzakuza kubona kuri WhatsApp nawe. Mukamatera rwose. Kano kukariraho umwana. Banza nawe ukunda amabebi. Ariko se ko tubyarwa n'abamama? Sha urakize, ufite na gaze. Mama, ibintu byose urabifite. Ibintu byose mama. Nanjye kabisa nkwiye gutera imbere.